Se wa mutantine ntabwo yanzanire tantine bashyashya, baragora kubi. Ndabibwira mama mwirukane pe. Namubwira nzanire imbuto muri firigo. Mami. Bitewe umeze ute se? Ko niba uza ubanza kureba mashine. Ese mami, sinjye wayizaniye? Nta no kunsuhuza, nta kumbwira amakuru yo mu rugo, uhise ujya kuri mashine. Ariko wa mwana we koko, hari ikintu gukorera mwana wawe? Tantine Mwayicara nyine, namutumye icara, imbuto. icara. Yanze kuzinzanira. Yaruguru. Baje kundegera. Ba Keve na ba Papi ntabwo baza bajyaga banyemeraho ngo nta mashini igira iri mva. Bakeve. Mama, ariko twumvikane, njye nagutumye mashini urayinzaniye, ni byiza pe, ariko nagutumye na telefone, ubuse ko unzaniye kimwe ubu ngubu wowe? Nakubwiye ngo ukize. Nakubwiye ko nta kintu na kimwe ushobora kuzanyaka ngo nkibure. Ese ma? Nzakoresha ibishoboka byose ngishake, ariko nanjye nkagusaba iki? Gutsinda. Ibyo urabyumva se? Urabyumva? Banza unyemerere Mwese neza. Baguhaye mashini nta mugozi urimo. Ubwo mwana wanjye kabisa, ariko nkubwire, njyewe mu buzima bwanjye nkunda umwana utsinda. Ese maso ukanyurira? Oya. Nimba wanzaniye ikintu jya ukimpa. Niba tugiye guhangana rero, nahita nyibika. Nimba wanzaniye ikintu jya ukimpa ubikuye ku mutima, si byavuye ku Hanyuma mutima. noneho nyuma wowe nkorera iki? Mba ngomba kukubwira nk'umubyeyi. Nese ngenda kubabaza? None se reka nkubaze, nkwishyura amashuri, nguha mashine ko Ah, ah. ukeneye kwiga, uvuga Ah, ngo ah, mami kumama. wakoze, wanabimbwiye ngo nakoze, ariko nkeneye iki? Kutazarangazwa n'ibindi bintu. Nicyo kintu mba nkubwiye nk'umubyeyi, ariko ntukabyumve nabi mwana wanjye. Nase mama, Sibyo? reka nkubwire, nimba wenda iki, nimba ubushize muri kiriya gihembwe narabaye wa 22, iki gihembwe nkaba nabaye wa 21, urumva bitarimo biraza. Ubwo urumva uri mukuri se ngo nkugerekana za mashini ibyo? Ariko nkeneye ibyo byo kuvuga ngo urakuraho umuntu umwe, umunyeshuri umwe, kandi icyo nsabye cyose kibura. Uzi ko hari abana b'abakene batagira ikintu na kimwe babona kandi bagatsinda bakaba aba mbere? Mami. Noneho urumva niba ndimo uransaba mashine nkayiguha, ukambwira telefone nayo nayikwemereye, none nakubwira ngo nkeneye kuba umuhanga, ngo ya mami, ngo ejo nabaye 20, ngo nabaye 21. None Ibyo ngomba bishimishije se nk'umubyeyi urimo gutakaza amafaranga? Nkeneye ko uba umwana muri batanu ba mbere. Ese ko mama numva ushaka kuntunganya nk'uko utonganya ba tantine? None se nagutonganya? Se nkeneye ko uzaba umugabo, nkeneye ko uzaba umugabo, kandi ubugabo buzaturuka mu mashuri. Njye ndi imbwa? Oya, ntabwo uri imbwa mwana wanjye, ariko ugomba kuba umugabo. Umugabo ni iki? Reka nkubwire umugabo icyo ari cyo. Ni umugabo ufite icyo yigejejeho, umugabo uzabasha gukora akazi kubera ko Wanzaniye mashini, reka nyitahe, ureke kunsengereza, reka nyitahe, genda unzanire kwanza umugozi. Ariko Mami, reka ndagukunda. Oya, Ndagukunda. usigaye Ndagukunda n'ibintu umva mwana byiza. we, umaze kunanira, usigaye unambwira ugahaguruka ugashaka kuntegeka kandi nta kintu ubona gukorera, ubona ko Ugakomeza. Oya, ntuzongere kubwira mami gutyo, sibyo? Ngo basi mu mwanya Surprise. banze nyitahe. Surprise iyi ngiye kuguha, nakubwiye ngiye gukorera iki? Surprise. Ariko gasa neza se? Mperuka nyine ibi bintu bagiye kugusuka. Nabisutse neza. Nijoro nyine waje nabi, amenye ko gusa neza. Twe twagiye kureba umupira kuri stade nyine, twabikunze. Reka noneho ngo surprise. Mufite surprise? Ariko ikintu gusaba ni iki? Bafata umwanya wa mbere. Yego, reka ndebe muri baga, mba naje naniwe, tuba twiriwe mu kazi. Ora ni iki nkuzaniye? Amapoma wenda koze ni wa mugozi wa mashini nyine wari wamuhe. Hey! Wow. Mami, mami, bagufite babyumva. Nkeneye ariko iki? Gutsinda.